Tumaze kumva ko indege ya Habyarimana iguye, twabyumvise kuko amaradiyo y'ingabo za Habyarimana zaberaga i Byumba twarayakurikiye. RTLM irabivuga, Radiyo Rwanda irabivuga. Nza nirukanka ndamubwira, kuko yarebaga umupira w'igikombe cya Afurika cy'amarushanwa wa nyuma. Mubwiye ntitwumvise ko indege ya Habyarimana iguye. Arandeba aravuga ati: "Mugende muconfirminge." Niko yambwiye, ati: "Mukurikirane izo nkuru, mumenye izo arizo, mumenye ko ari byo." Nsubirayo, ariko mu gusohoka ngenda mfite ubwoba, mvuga nti: "None naba numvise nabi, nkaba mubeshye ikintu nk'icyo ngicyo, numva ahubwo nijya ugize ikibazo." Kandi nyamara njya kujyayo kuko nagombaga kumubwira buri kantu kose, niko kazi nari nshinzwe. Ariko nsubiyeyo, nabaga hepfo hariya, noneho nari mfite ka antenne ka RTLM na Radiyo Rwanda.